Ariko se kamarishye telefone yasobanutse, nturetse kubeshya, ubundi ibiceri ubikura he, man? Rero David, nta kintu nakubeshya, na mukanya uri nkunda imiti cyane, nako wakora imiti myinshi. Umugore nzazana rwose nawe uzaba ufitemo uruhare rwiza nka 75%. Bizere ko atari ninja, ariko nka bwa bindi bwa Kigali njya no Iyi baby nziza cyane, ntabwo ari ninja, man, ni nziza. Kubera hano muri agafaranga ngira gutya nkayatira. Nk'ubu ayo twasohokanye ejo bundi ahantu heza cyane, nayatiyemo ikawa. Noneho uhereje igihe cyo kwishyura cyari kigeze, niyo mpamvu buriya sister wawe Imana yohereje n'akamesaje, mwana. Siko anaje, araje, agezeho mwana, araje kenze mwiyo. Uratuma kandi noneho nkasubira kuba mu Mwana, mbabwire, nta kintu kandi njya nkwiye, ariko amafaranga yose ni aya Migambi yangujije, kandi Imigambi agira urunwa, yazampa agasozi. Uretse ubigenza gute? Nyine nari nateye Imigambi ngiye gusohokana n'uriya mupira, noneho rero ngeze Ubu ugiye kwishyura Migambi? C'est ça. Niba kwishyura Migambi? Ngazita rero nkahita nyamutira, nkayasubiza sister wawe, nkahora muri iyo mivumo gusa, ariko sinjya nambura. Gusa ikintu bita mamerenda bimeze nkaho amafaranga y'abaturage muri kino barakuguriza bakajya kwishyura uriya. Gutyo, ariko ntabwo wishyura uriya, waba usigaye ari idle, ukajya kuguza ahandi hantu. Wamara kuguza ahandi, wamara kuguza amafaranga, ukajya kuguza undi muntu, ukajya kwishyura wa wundi. Wi, umunsi byandenze gusa simpemuka nyine, nzagenda. Uyu mugabo ndabizi ko nta mutima mufitiye, ariko se Meri, meri wanjye yari afite ibintu byinshi ubundi, yari afite ibintu byinshi, nuko usanga mvunika njyenyine mu bintu by'ibiceri, nk'uko kose umutwe wanjye ubigira. Ariko David- Uwo mukobwa arakuvunnye, nutamurongora zumva. Oya, ntabyo uzi, nawe yatakayemo, arahenga, amasigaye agenda. Nizeye ko zimeze neza ariko. Bimeze neza, turi hariya, agapantaro agashyizeho nagatejeje n'ipasi. Amabaga ndebe, uriya uyu mwaka ntabwo ari uwo kwizera, amabaga ndebe muri icyo gikapu ndebe. Sana dore nkubwire, urahagobotse kandi urakoze pe, nyine uri inshuti nziza. Ngewe ku ruhande rwanjye ndabyumva, ariko se basi Fifi waranyumva? Fifi pe, nubwo wenda twashyamirana gute, ariko nyine ndakubaha tu. Si musaza uri kumbuza naribi, ngiye kubitekerezaho, ubwo uzamushakira undi mukobwa, ngiye nyine ndamuretse naribi. Basi niba biri buguhe amahoro yo mu mutwe ugatuza. Okay. Ujya ucishamo useka ubishaka, kuba useka udasekara. Narakubwiye, uriya mukobwa azakwica. Reka nigendere. Buriya rero aragiye ngazi ngo musaza we, ngo ngiye kumureka, ngiye mureka kanze muhamagare ahubwo dusohokane. Ikibazo bisanzwe imyaka. Ndakuzi, uri umuntu wo kwizerwa. Cyangwa mba mfite ntukizi. Muri bisi urakeye, wagira ngo noneho ubu ku mafaranga y'abandi uyakenera, urakuguriza ukajya kwishyura uriya, uriya akakuguriza ukayakoresha, ukajya kuguza undi ukishyura uriya. Uyu mukobwa we ntaramurota, uyu mukobwa, uriya mwana aramenze. David, reka mwana ajye gukemura ikibazo cya Migambi. Cyo waranagogeje, ndagashaka. Bimeze neza. Ufite ubwenge muri iyi minsi. Ajye gukemura ikibazo cya Migambi, ariko muri iyi minsi hari umutipe wambwiye ko azanguriza 2. Leta yamuhamagara duhurire hano. Ariko si mwe ugiye kwishyura Migambi yose, mwana? Uzi ko hari n'ubwo mburaho 1000 ariho Migambi yari. Ari bituze nose kuri umuvandimwe, nta kibazo. Gusa ariko sitange ntuzamutenguhe. Icyo ni ikintu nasezeranye cyo kudahemuka. Akabari nako ni fake. Igihe nicariye aha ngaha bataraza n'amafaranga umuntu aba yavunnye umuntu koko. Siko banasuzugura seriveri, seriveri. Yes, boss. Oya, boss, boss biki? Kutamenya ko ndi boss se? Igihe mba nicariye aha ngaha ntiyazanye amafaranga ye. Oya, serivisi zanyu zirakonje, zimeze nk'iziri muri firigo. Hano dufite ibintu byose, byose birahari. Byose. Hano ariko twe dufite serivisi nziza. Hari inkoko y'inyarwanda za sake zimwe zikiri nto zidakuze cyane. Hari n'ibikoyo n'ibishaka n'amasasu. Hari ifi, hari amatarapiya. Urumva? Hari ifiriti noneho imeze neza. Biri kugura make se? Ni make n'ibisanzwe. Ntabwo bihenze se? Ntabwo bihenze nagaye. Ubundi ntuza inkoko yaho aba ari 15, 15. Agafite nagushyira nka bitatu n'akamiyoneze wenda nk'igihumbi, ngahita nkuzanira wenda ushaka no kujya na pizza. N'icyo kunywa byose bimwe bihagaze gusa angahe? Nkuzanira akaviyande. Byose bivuze byose biri aha ku meza n'icyo kunywa kiro nangahe? Akavere uje wakanywa, dushyira nk'itatu bitanu. Mfite inoti ya 15 kandi ndashaka ibyo byose, ubwo hano byakunda? Icyo uri bufatemo 15. Sinabwamikira. Hari na burusheti wenda, agafurusheti, hari burusheti y'ifi wenda. Uretse gato ukirwa yinyuraguramo. Biracanze, uriya muntu abanyuzamo ijisho neza arahita ampinguranya. Bize bite se? Kurambagiza biravuna kweli. Mva muco, ugiye kujya inama gatoya. Hano bagiye kuza umusheri wanjye nakubaza inkoko, tubibwiye ko hasigaye komande imwe kandi umuntu amaze kuyifata. Twe nta mafaranga ufite se? We kurikiza ibyo nkubwiye. Nakubaza ifi, umubwire ko ataraza, ataragira hano amafi. Gusa wamubwira ko hari ibirayi, hari burusheti. Ibintu nyine bidahenze. Burusheti bariya bantu ntabwo nta kibazo biba bimuteye. Burusheti zo ndabizi ntiyarenze eshatu. Za muri zo byeri nyine mpita mbikora vuba vuba. Oya, humura, ariko diyo wenda ndagukorera akantu nidagize, ariko ikintu cyose gihenze nakikubaza, Bijya ko ntacyo. uvuge ko ntacyo, ariko mandi zatanzwe umbabarire. Ubwo nyine naza wahita umpamagara nigire nk'umuntu utarubizi. Neza ko akazi ushinzwe wowe ube hafi aho ngaho, ninjira aho ngaho uhita utambuka. Ese nicyo ndirwa ngo nkoronga icyaka nkuri aha ngaho urakinyishyura? Cyangwa se ubanza ukimara ahubwo mbere yuko nkora ibyo ngibyo. Itonde, deal ndayigukorera. Sawa. Gusa wowe ukorera umuti neza kandi mu kinyabupfura witonze, kuko azi ko hano hantu hasirimutse cyane. Sinabibona se? Kandi ibi biragaragara. Sinabibona. Wowe ube hafi gusa. Reka nkomeze. Icyo ubona gihenze, mfite amafaranga make, icyo ubona gihenze. 15 ko nize kuyakoresha hano. Ariko ufite ntiwese urantegeka nkoresha, wowe nkorere gutyo, icyo pfa ni uko nguha deal ku ruhande, hari ikindi? Ndagukema ariko ntacyo nawe, reka mbe nihanganye. Unyemaga se ubwawe, njye nawe ninde musirimu? Ngaho ugiye Ese mudafite uze ugiye amafaranga? guhemba, ninde ugiye guhemba? Wowe ukora umuti gusa. Ntarebe ngende. Ukora umuti. Sawa. Ukora umuti. Sawa. Ndaba ariko inzara iyi numva nabiteguye, bimaze iminsi bimvuna. Hi. Ayi shushu, yambiye urukundo rwanjye, umutima wanjye uraho urakomeye. Chérie, urakomeye, ariko utishimye cyane se? Ariko waratuje, umeze neza, uranezerewe. Yego. Ese ko mbona hano nta keya zihari, bimeze bite? Aka kabari se, aka kabari kandi muri iyi karitsiye ariko kambere. Ese ubu maze amasegonda angahe ko nta muntu uraza? Yihangana si iki? Ihangane, umuseriveri ndareba ahageze, ariko bimeze mwiriwe, bimeze bite ko nzi ko hano mwajyaga mugira keya nziza? Urabizi nyine uyu munsi urabona ko abantu barwaye, nigira hano njyenyine ariko Ugomba gushaka abasimbura abandi. Ihangane. Ukora rwose. Ariko nagira fasita subizi se. Ihangane, ariko nzi yuko aka kabari niko keza kandi nta ibintu byose hano birimo Rwose. Sure. Twatuma twe dukomande. Bazanira igice rwose. Dukomande wumva ushaka twatumiza hano mu mutu, nakubwiye ngo akantu wumva wifuza, agakomanda akako kose hano, aka kabari ni keza cyane, tume icyo ushaka. Ntabwo icyo mbazanira. Ese wowe wagiye Ese hano muco uhagarara wundi hariya? Mu gikoni mufitemo iki? Bo hasigaye burusheti Baki? n'igitoki. Ibitoki se ni nshaka inkoko. Nuko ya nyuma igihe mu kanya Byagenze bamaze gute muco? kubikora. Byagenze Ese gute inkoko ko nzi ko igira- aka kabari hano ka mbere kari original muri karitsiye, bimeze Ukuvuga ngo hano hamaze iminsi abakiriya benshi, rero inkoko zose zihari amafi bayitwaye, hasigaye burusheti nazo nkeya, nazo n'umutinda. Ni Ngo izi nka nazo se? Ni iz'ihene? Ni iz'iki? Ni izi. Cyane mubirije sa. Wamaye guarana se nkaba niwe. Kugira Sha hari udufanta, hari Wowe se? hari na Mützig, afite Mützig. Fanta ubwo se fa N'amaredi warajya Arahari. arahari. Ntabwo ahantu tuba twaje. Wari ubizi iyo ubimenya sinsanze wicaye hano. Ubundi aha ni ahantu bwoko ki wansohokana? Ok, zana basi bihari mpe kunywa, ariko ntabwo Thank you. Ariko reka nkuzane ka Coca. Kugira ngo tugezemo ijisho. Sibyo bose? Ezana na ka Nyine n'izo burusheti uba ushyizeho nk'ebyiri. Oya, wongereho, nta kibazo, amafaranga arahari. Urusenda rwinshi. Shyiraho uburusheti n'ibisambuka. Wabanje ukampa icyo kunywa, ubundi urwo rusenda bararurya rwonyine. Umva reka tuve no muri kano kabari, nta nkoko naki, ubundi ahantu wansohokanye ni bwoko. Oya, bagira ngo hano Ko dukora fast. Tunaniye ariko. Se wabaye iki wowe? Muco bimeze bite? Sifata ku situruko ntabishyira aha ngaha. Kasese kamanze mbatsemo. Oya, badusuzugura, bagira ngo fagitire yaha yatunaniye kandi amafaranga. Ahubwo ndabizi ntabwo bajya banywa cyane. Eh, Muco, ntugasakuze, ntukavugiremo abantu. Iyo ni discipline. Twagira ngo naje kunywera yawe wa baromani. Yego, bingana. Oya, twe nawe n'amasheke ureba nk'ibintu arimo uri widutobera ikirahuri n'amasheke girayo. Tuba tuyafite, ntugakore ibintu bidafite gahunda. Sawa, ubwo murambwira. Sure. Reka cyo izo nyama. Sure. Ubuzima bwacu. Bwande nande? Bwanjye nawe, chérie. Ariko uretse no kunsuzuma, uri uwo kwifata tugasangira icupa rimwe naryo rya fanta, zana hano ubwo ni agasuzuguro, cyangwa njye nanigendere basi. Ariko uragira ngo hano Wahisemo ahantu dusohokera, sibyo? Nta fi, nta ki, nta nkoko, nta na fanta ibaye imwe ngo ko ubuzima bwacu bwande na Serveur hano ntiyumvise uko atubwiye. Nese twakimuye Reka twakimuye wenda ahandi ho nkwereke, gusohokera. Reka nkwereke batagira ngo fagitire iratunaniye, duhita dushaka ahandi twimukira mu Reka kanya. reka, uri kumbihiriza umugoroba. Ihangane, Ubu si ubu wansohokanye Ihangane. cyangwa washaka kundeba mu Ihangane, maso? ubuzima burakomeza. Okay, zana ntari. Burakomeza. Kanga mu jisho, ntabwo kanga mu kanwa. Ihangane, turahindura kandi kabari, shusho. Mukunzi wanjye. Wapi, izi keya wapi pe, ikeya zifite ubunebwe, zirananiwe. Chérie wanjye. Oya. Aka kabari ko Ntabyashe. kari keza muri iyi karitsiye. Keza, ariko nta kintu kizima Reka kirimo. batuwo kudusuzugura basi. Nese ubu hano turi Noneho duhite kwiyubahisha gute kuri tujye mu kandi fanta kabari. imwe? Chérie, mfite amafaranga pe, mfite amafaranga pe. Waba uyafite, waba utayafite, nta kinyemeza ko uyafite. Turi gusangira fanta nayo idashyitse. Ese So ubwo kuri noneho serivisi reba dusanze hano? Buretse gato, wansohokanye ndabyemeye, uza mu rugo kuva twamenyana, sibyo? Ni iki cyawe nzi n'uyu munsi n'uno mugoroba wari uvuze ngo ugiye kunsohokana? Reba ibintu bibaye, si fanta wanguriye, hariyo ndasomaho yisigarana kera ngiyi. Ariko chérie, Ah, babarira. Chérie, uragiye. Serveur, serveur, ngwino nkwishyure nigendere. Kosha uriya mutipe kazi nawe ngo arabyaza amafaranga bayavunye abantu, ibintu bimeze nabi. Aya si itonde. Reka tubahanurire. Oya, itonde, tonde, amafaranga yavuze none songera mbigusubize. Ntabwo umuntu uri mu munsi. Amaye. Amafaranga abavunye, etse itonde wacyana. Amaye. Umuranguza. Aka niko usizemo se? Ni ibyawe se? Si amafaranga yanjye. Itonde, itonde. Abagabo barabakiye. Sageze hera. Wa mukobwa wari he? Itonde mwana, ibyo ntabwo ubishinzwe. Uranyishyura. Hai. Onde biri kuzura ra. Cyakora fata za hano zirabyimba. Arangure ikiguruzi byimbo. Mwana, ntabwo nzagaruka hano. Mutumye banyuzamo ijisho kabisa. Kandi nabwo nagukoreye ipari ahubwo ubanza nkari cya. Naka kamwe. Ikigenda cyawe nakakera n'ubundi wanyweye. Nyanda kafere wanjye wisuzugura tujyane. Nangaye nkwishyura, nangaye nkwishyura. 1000. 1000. Zo 7 8. Shami igikombe. Iyi ngiyi. Tazana ariko zirabiha. Sibikera uko zimaze muze. Shyizeho harya twavuganye ngase twavuganye igice cy'ijana ko. Nagishyizeho genda.